Ubutumwa kwezi kwa munani iminsi hafi 60 niyo asigaranye ayobora Rayon Sport mu gihe batarongera kumutora cyangwa se ngo batore undi ariko ni ibiki by'ingenzi mubona Jean Fidèle kuri manda ye yageze ni ibiki byamuye yende turebe ibyiza yagezeho hanyuma Lorenzo nawe arareba ahari icyuho kwerwa icyo cyaracyuho oya reka duheremo byiza duhere ku byiza Jean Fidèle yashyizweho n'ubuyobozi bwa RGB bwasabye ko abare batora undi muyobozi mushya ukemura amakimbirane n'ibibazo byari biri muri Rayon Sport mu gihe cya COVID yayoborwaga na Munyakazi Sadat. Jean Fidèle ngira ngo mwabyumvise no muri interview ya mbere yatanze nta muntu wari umuzi mu ikipe ya Rayon Sport uretse ko gusa abantu bamenye nyine ko ari umugabo uvuka Inyanza akaba yakundaga Rayon Sport. Hajya nabajwe ikibazo cy'ukutagera ku kibuga aravuga ati nuri muri Amerika yatorerwa kuyobora Rayon Sport. Jean Fidèle icyari kimuzanye kwari gushyira ibintu ku murongo. Hari byavuzwe ko Rayon Sport yari ifite umwenda miliyoni 800. Jean Fidèle n'ubuyobozi bwe batangaje ko uwo mwenda bawugabanyije kugera kuri miliyoni 200. Icyo ni kimwe. Ikindi ni abaterankunga benshi. Wese ko turaza kujya muri abo baterankunga n'amafaranga batanze nayo ni nkene. Yarazamuye abaterankunga yasangamo Skol ariko yaraje yongeramo abandi baterankunga abaterankunga umunani harimo za Kanada abarebegere hino ariko abarebegere hino batumve gahunda za urumva wenda ko kuri Skol ho kuri Skol kwizi yatugendana yarongiye agarura mubona mwiza hagati ya Sport n'ikipe na Skol kuko bizi ko yaje harimo gushwana gukomeye cyane kwa Rayon Sport na Skol kwa Sadat kugeza ubwo Skol yendaga kuvamo neza neza muri Rayon Sport ariko aje arongera agarura mu bantu wa Rayon Sport na Skol banazamura amafaranga babahaga kuri sezo banongera amafaranga baha mu kugura abakinnyi. Icyo kintu cyitewe cyane kuko Skol kugeza ubu ngubu na Rayon nta kibazo kirimo ariko umubano ni Jean Fidèle wowe uzanye yego azana uwo mubano. Hanyuma ikindi ni ukongera nyine abaterankunga Chop Life yaraje, Canal yaraje, Tap and Go, RGR n'abandi baterankunga umugati wa Rayon Sport n'ibindi byinshi cyane. Rayon Sport icyo ni kindi. Ikindi mu bijyanye n'ibikombe Jean Fidèle yabahaye igikombe cya Super Coupe ndetse n'igikombe cy'amahoro cya 2022 yego 2022 batsinda pe kuri finale ihuye. Jean Fidèle ikindi yakoze no gushakira Rayon Sport office nawe kimihurura aho bimukiye Kicukiro office aho Rayon Sport ibarizwa wagenda ukayibona irahari. Ibyo se si bimwe by'ibanze ukongera ko ibyo byose bikoraga kuko komite bari batoranywe yaba vice perezida Kayasire ndetse na vice perezida wundi Roger we yaje no guhita yigira hanze nta na SG wari uhari ko niwe wizaniye SG abo bose ntibari bahari wabonaga ko ibyo akora bikora wenyine nta mu vice perezida wo kumufasha ngira ngo sinzi ikibazo cyari kirimo kuki batanatoye wenda aba vice perezida wo kumufasha yabonye inshingano nshya muri ministeri ya sport abaragiye Kayisire Jacques engineer ajya muri minisport uwitwa Roger ahita itajya hanze igihugu ubwo nabo baragiye sibyo. Hanyuma asigara ayobora ekipe wenyine ashyiraho SG Munyaresi arasigaye SG ako na furaha yabagara ngo hafi ni furahari no kuba inshuti yarafashaga ariko no gukiye hafi urumva. Hanyuma mu bijyanye no kuba yarafashe Rayon Sport kuba smart yarakantu ka smartness yazanye muri iyi kipe wenda Lorenzo araza kubwira ko mu bitaragenze neza mu kibuga ariko uburyo Rayon Sport igaragara nyine iyo Rayon Sport nka Rayon Sport igaragara ite uvuga ngo ukuri urebye akavuga yasanzemo kajyanye n'uburyo bwo gutangaza amakuru urabona yarabishyizemo imbaraga cyane social media za Rayon Sport nta kibazo ushobora kubigiraho ntabwo wenda abantu babyitaho ariko uburyo bigaragaza ikipe iri smart cyane communication ya sport ubu ngubu bimeze neza ubu ndibuka ko icyo gihe cyahakaza na Jean Paul nawe akazana abangabo ubona bashyizemo imbaraga cyane muri communication y'ikipe ya sport ndetse no kwigaragaza hanyuma banazamura kandi ikintu kijyanye na Rayon Day ubona Rayon Day yara boostinze cyane ufashe amakipe agira day muri East Africa Rayon Sport nayo yazamo Rayon Day ni ikintu kiba gikomeye cyane nubwo wenda hari byinshi byo gukosora ariko urebye nka Rayon Day bakoze ejo bundi niyo bari bakoze bwa mbere ubona ko ari ibintu yitayeho cyane ariko ubwo ni ozaranturi y'ikibuga cya Rayon Sport ntabwo ari mu kibuga mw'imbere ahongaho ubona ko yabishyizemo imbaraga Jean Fidèle. Hari bitaragenze neza muri Rayon Sport birahari n'ubu ngubu hari abantu benshi bakivuga bati wadukiza Jean Fidèle ntabwo ibintu bigenda neza agapira ka Rayon Sport ntikagenda ntabwo twize tujya mu matsinda nk'uko twabiteganyaga hari bitagenda ngende kuri iyi kuri documentaire mbanze nshimire mbere na mbere Eric Ndagijimana documentaire nziza irimo information mu by'ukuri zikwibutsa imyaka ine ya Jean Fidèle muri ekipe ya Rayon Sport yagaruyemo amajwi Jean Fidèle yagiye yumvikanamo avuga nyuma yo gutorwa
kimwe mu bintu nka bitatu navuga abari baramwitezo bigena ibintu by'abasezeranyije byagombaga kuba successful bitagenze neza ikintu cya mbere muribuka avuga ko atazatanga amafaranga ye muri equipe ya Rayon Sports ko adafite amafaranga yo gutanga muri equipe ariko azakorera ushoboka byose akarema imishinga izara amafaranga kandi mu buryo burambye iyo bavuze mu buryo burambye ni ukuvuga ngo n'igihe hazaba adahari atakiyobeye Rayon Sports ni imishinga iri continue izakomeza mu myaka ine ya Jean Fidèle umufatanya w'ibikorwa mukuru ni Skoro aracyari Skoro yamusanzemo abandi biyongereyemo yuvuze nka Chop Life nibo bagerageza gutanga amafaranga afatika ariko areba nka Canal Plus yazanyemo kompanyi ya RGL ya security ya base mu mwaka mugusuba yavuyemo abwa harimo ntabwa azamo continuité yazanye umushinga wa Tap and Go abariyo ntibaratangira gukoresha Tap and Go nawo biracyari kureya success donc yazanyemo abantu n'ubundi uretse score yari sanswe irimo abandi bantu bajemo n'abantu batoya batoya cyane mu byukuri hari nka kompanyi yajemo yerekanaga imikino ya Rayon Sports nk'ufitanye ibikorwa berekanaga imikino ya Rayon Sports kuri website imwe n'imwe birumvikana ariko ku kintu kijyanye no gushaka ubukungu burambye no kwigira mu buryo burambye bizahoraho na nyuma ya manda ye ntabwo ari success kuko Rayon Sports yacyafite ikibazo cy'ubukungu niyo mpamvu ku mwaka wa kane wa manda Rayon Sports itangiye sezo yabuze miliyoni 50 zo gura rutayizamu byiragaragaza ko mu byukuri mu kindi kintu n'amafaranga ntabwo byakemutse iyo uvuze rero ngo ikijyanye no kwishyura imyenda nge nagerageje no kumubaza rimwe muri press conference niba Rayon Sports amafaranga yinjiza ikwereka uko yakoresha mu guhemba kandi ukabonera ku manegeka ushobora kwibaza muri miliyoni zageraga kuri 800 miliyoni 600 zo kwishyura imyenda ku buryo asigaye 200 zikuye iyo urebye mu buryo buri logique usanga ntabwo Rayon Sports igeze yishyura iyo myenda ariko ahari kuko yari umuyobozi ufite ibikizere n'abamuzanye wenda hari habayemo no gusonerwa mu buryo umwe cyangwa ubundi ariko nta hantu na hamwe ushobora kubona izo transactions z'amafaranga Rayon Sports ishyira imyenda miliyoni 600 kuko nta rimwe yigeze igira profit ya miliyoni 600 bivuze ngo amafaranga arenga kuri payroll ya Rayon Sports n'ibikorwa bya buri munsi bya Rayon Sports n'abakozi ba Rayon Sports uyu munsi Ruvuyanga baracyagira ibibazo byo guhembwa basaba kwihanganira amezi abiri badahembwa atatu bivuze ngo ntibigeze bagira profit margin igera kuri ayo mafaranga ku buryo wakwishyura iyo myenda muri iki gihe cy'imyaka ine nta mafaranga yigeze asohoka ngo bishyure imyenda ndumva rero atari ikintu wenda cyo kwigamba ko wenda imyenda yishyuwe kuko mfitiye umwenda ahagusonera ntabwo nagenda mvuga ko nakimuye ikibazo cyo donc ubivuge nk'aho ari success story wenda hari icyizere yari afitiwe byarakunze uvuze ku kintu cya Skoro muri buka Sadat afite ikipe ya Rayon Sports ikintu cya mbere yashakaga kwa kuba amafaranga Skoro itanga ku mwaka muri ikipe ya Rayon Sports yavuga ko Skoro yabwiye hari Rayon Sports ari bike n'abandi bose babanjirije Sadat mu gihe Skoro yari muri Rayon Sports bagiye bagaragaza ko batishimira ibyo Skoro itanga niba ari wowe wamaza mu bintu byose bya Rayon Sports ni brand imwe ugomba kuba amafaranga afatika atangana na Skoro itanga so impamvu Skoro yishyiriye gukorana na Jean Fidèle mbere na mbere nuko yemera terms aborohereza kuba muri Rayon Sports ubwo ntibaca no ku ruhande bakubwira ko igihe azaba atarimo bizagorana ko bagumamo kuko bashobora gutekereza ko maybe hazaza undi muntu wongera kugarura kugarura ikintu cyo kugaragaza ko brand ya Rayon Sports ari nini kuyibirenze ibyo Skoro iha icyo nacyo ntabwo twakibara nka success kubera ko still ibyo Skoro iha Rayon Sports nk'umufite ibikorwa mukuru uri mu bintu byayo byose ntabwo bihagije bose nabo bayizanye nyine ntabwo ari ntabwo ntabwo nta kintu yahinduye kuko se wazanye Skoro kindi nanone ntabwo yigeze atuma Skoro igera hahandi ifata en charge ubuzima bwa Rayon Sports n'ufite ibikorwa mukuru iyo ntabwo ari success icyo imbere yavuze nicyo yaje rwose Skoro igomba kuvamo kuko Ivan yaravugaga ati ariko hari iyo ivamo byashobora kuba byiza kurushaho ko ashobora gusimburwa n'utanga amafaranga menshi atuma Rayon Sports ibyo ngibyo ni wabimenya rero ibyo ni wabimenya ko iyo Skoro igiye nari kuza urutero reka tubishyire mu byashoboka mbere Skoro itaraza bwo hari impamvu Sadate ariko Rayon Sports
kurigenda banyine Skol ifite exclusive hari impamvu Saddam hari yavuze ngo ngo na wundi muntu wemere gutangira ntabwo yavuze ntabwo yavuze umutengwa mukuru umuntu tera nko ngawundi karwaje utanga arenze aya Skol bavanje hari impamvu Saddam yavuzaga birashoboka birashoboka naga ari bereze gato bereze gero cyakugira hari impamvu Saddam yifuza gukora yo sport bayikubira gatatu amafaranga bayiha niba rafite plan yindi yo kwenda byashoboraga kugenda Skol mu gihe aramukora gushaka kuza kujya gukubisha gatatu udafite plan B baramutse bagiye byagenda gute kuko Skol itigeze ibamo nabo twamenye uko byari kugenda Skol itarimo Saddam ari kora nawe tubishyira antre yaba afite ahantu Saddam na nawe yagiye no ndaracyahari no ndaracyahari yari yo sport nabwo hajije uko nibayeho neza ibyo ngibyo ibyo ariko bibano bwo mu bana wa Skol na Rayon n'itubana bwo barazana no muratuma ntagira ncha kugira muratuma ntagira ncha kugira reka duhanye Lorenzo ikintu kindi narrative Jean Fidèle yazanye muri equipe ya Rayon Sport kwasezeranya ko equipe azayikura mu muhanda iri mu muhanda Rayon Sport ntabugezwa mu muhanda Rayon Sport yabaye hari equipe nyine igiye kwibaho se equipe n'ubundi ifite ibiro kutari kwiza si equipe n'ubundi buretse gato tutashyize si equipe ifite icyicaro cyayo ngo ifite ahantu nyine ngo ifite ngo office ngo yubatse ibintu biremereye ibe wikumira mu ngingo nimo kuvuga abatuma kazivuga ari kibazo ariko kose ufite iki kibazo wowe uvuga nta kibazo nyine na kuvuga donc ibituma nyine nyirano nta kuvugiramo well equipe Rayon Sport iba hano hano kicukiro Rayon Sport iba mu biro ikodesha nzu rwose isanzwe isanzwe nyine umuntu yakodesha ashaka kugira office ku equipe Rayon Sport nani makipe asanzwe hano mu Rwanda n'ubundi amakipe ashaka kodesha office tabwo navuga ko kuyi office ari ikintu cy'achievement gihambaye kubera ko n'ubundi umuntu wese wayobora Rayon Sport ntabwo mu byo yinjiza wenda biki mu byo Rayon Sport yinjiza biki na revenues za stade ntabwo yabura gukodesha mu office ya Rayon Sport ntabwo ari ikintu gihambaye cyane kuko Rayon Sport ni ikipe ibayeho mu buryo busanzwe kandi makipe hano mu Rwanda aramutse yubatse nk'ibiro bya Rayon Sport bya nyabyo wenda kungana aramutse yubatse nk'ibiro noneho adakodesha kuvuga ngo ni inyubako Rayon Sport ikoreramo yayo bwite yaba ari success irenze kuba wenda abayikodesha ariko ikintu gikomeye none nshaka kugeraho Jean Fidèle ntekereza ko cyanatumye atagira success muri manda y'imyaka 4 mu majwi mu kanya ndagije imana yakinnye numvishema ahantu nyuma yo gutorwa akomeza kumubaza ngo ngo mbese ko abantu batari bakumenyereye ku kibuga ngo bari bazakwakira gute muri mwumvishe ko yatanze gasopo avuga ngo sinkeneye kuzongera kumva umuntu mbaza icyo kibazo Jean Fidèle imana y'imyaka 4 yaranzwe n'ikintu cyo kugaragaza ko atihanganira umuntu mureba mu maso akamubwira ibintu bitagenda muri equipe ya Rayon Sport mu myaka 4 yose ishize yagaragaje ko atajya yihanganira umuntu mureba yaba umukinnyi yaba umufana yaba umuyobozi mugenzi we ntajya yihanganira umuntu mureba maso amubwira ikintu kitagenda muri Rayon Sport iyo bikoze ubaye umwanzi w'ikipe ashaka defense kandi akayibona agakora ku buryo kubikamo ubwo bakuburyo ubaho nyine umva ibintu bitagenda udashobora kubivuga muri imanda ye abayobozi b'abafani club barahindutse habaye abafana ba babaje gushaka marifije mu yandi makipe byabayeho cyane hari abafana tuzi bakomeye muri equipe ya Rayon Sport banini bayo ya fan club abasa nabayivuye mu ayisotsemo n'abataragiye mu yandi makipe akavuga bati tuzagarukamo ibintu bitakimeze gutya kubera ko ntabwo atanga space yo kumucharenginga hatanga space yo gutangira bitekerezo ikintu turacyumvikanaho turakijyana miyo ngo turajyanamo neza hatanga space yo gutangira mu bitekerezo hatanga space yo kumuchallenginga niyo ateguye press conference hari zo nagiye njyamo hari kintu ashaka kuvuga cyangwa afite ibyo bagiye gutangaza hari habamo ikintu cyo ku briefing abanyamakuru kubabwira imirongo batagomba kurenga kubabwira ibyo batagomba kubazaho kubabwira ibyo batagomba kujyamo kwinjiramo kubera ko byarakaza president icyo turakijyana bwo neza president cyangwa bitari ku murongo w'ibyo byarakaza president cyangwa yajya avuga ko ibintu hari ibintu atari buze kuvugaho kubera ko atabipanze ko biri ku murongo w'ibyo ariko ikintu cy'ambere Rayon Sport gutumira abanyamakuru murabizi selective
mbere na mbere iri selective mu gutumira abanyamakuru batoranya abanyamakuru mu Rwanda ni benshi nanye sinabatumye oya bretse ga naze ngubeshi so bwinshi oya bibarebe yangiwe yo kwishimiza ibyo byabari wowe abari wowe yangiwe yo bwinshi abanyamakuru 100 oya kuva muri selective nako kari benshi ahitama bitumira yangiwe yo bwinshi selective kora kwa kora selective ayo ushaka kudatumira abantu benshi utumira bitangaza bakunda gutumira abanyamakuru turi kumwe Nubango utumira Radio Rwanda Radio 10 Kiss FM Fire FM amaradio bitangaza makuru byanduka vuga tugenda sinshaka benshi natumira bitatu bakime cyoreza umunyamakuru natumira ama televiziyane none muri yego niba nyeri abanyamakuru 10 oya bire niba tumira Radio Rwanda ukagereza haburaza kohereza na ruvuya sibyo ntago aba benshi cyane cyane abanyamakuru batatse byo bitangaza makuru kimwe kwizigira ubuyobozi bw'ikigani ni kangahe Rayon Sports ikoze press conference ufugisha ukuri n'umuntu senga uwo mukristo umubyeyi ikagwamagara ngo kwizigira twoherereza umunyamakuru dufite ibi ibikora kanga ntabwo press conference abo zikugwaho eh arize ntongo icyo ukora ni cyo wewe ngo arize ntongo zose zagutungura inyinshi zagutungura zagutungura Rayon Sports itumira itangaza amakuru itumira abanyamakuru itumira umunyamakuru nawe abanyamakuru itumira rero finga ira briefinga turaza kuvuga kuri ibi nyaboneka ibindi kuko neza kuba ubyeme yego kuko izi neza kuba ari ubyeme kuko abanyamakuru baje bari libre ntashobora kuba briefinga ngo murabaza kuri iki yaba press conference abamo kubaza no gusubizanya so yashize ikintu cyitwa barrier umupaka kuburyo abafana ba Rayon Sports bitekerezo bitandukanye nuko abone ibintu abasa nabantu bafungiye mu kumba gatoya baniganwe ijambo kuburyo bashobora kumuchallenginga kibashobora kujora ibitagenda neza muri equipe ya Rayon Sports niyo mpamvu bona abantu babivuye masa nkaho bavuga ngo nabikore Rayon Sports izahoraho ntazayihoramo umunsi umwe bizagera igihe abatarimo tuzagaruka ni ikintu cyatumye adashobora kunga bwa bumwe bw'abareyo yaje gukora kuko niyo misiyo yamuzanye muri equipe ya Rayon Sports gutuma Rayon Sports ngira kuba wari equipe itarimo amashyamba itarimo abantu barwanya abandi ariko kugeza ubu mpande yagiye kurangira adafite abayobozi bamwungirije adafite abantu bashobora kubwira ngo fayo nyingirizi uyu yagiye kubera iki abantu bamumwumva ni abantu bakiyahisemo ni ikintu cyamaritse ingoma ya Rayon Sports kandi cyamutumye ataba successful cyatumye atabona amafaranga yo gushora muri ekipe ngo ikomere cyatumye abareyo batinjiramo mu kibuga se si ibyo nyine Rayon Sports muri manda y'imyaka ine Rayon Sports nigeze igura abakinnyi bakomeye in fact nigeze igura abakinnyi wapi Rayon Sports yabayeho muri manda transfer policy ya Rayon irapfuye yabayeho Rayon Sports yabaye ikoresha ama test mu bakinnyi badafite bavuye Rayon Sports yabayeho yinjirwamo n'abanyamakuru bashaka abakinnyi bavuye aho hatazwi abakinnyi badafite save badafite ikintu bashobora gukora baza muri equipe ya Rayon Sports niyo kipe mu Rwanda yazanye abakinnyi benshi bikarangira basubiyeho kubera ko basanze batameze neza umukinnyi akaza agasinya agasubira adakinnye uhereye kuva kuri manda ya mbere nyuma ya Covid donc umwaka wa mbere wa manda nyuma ya Covid Rayon Sports iki kintu cyayiranze haje abataka bane batatu bahise bagenda abapira bitwa ba Polo ni benshi no gutasubira benshi cyane ubaze ibyo nyine navuga no mu gihe cy'amezi 12 ashize parareve icumi abakinnyi baje muri Rayon Sports bagasinya n'ubu hari abazasubira rero kubera ko badakomeye byabaye muri iki gihe cy'imyaka ine ni ibintu bidasanzwe kubera ko Rayon Sports ntiyigeze igira ubushobozi bwo gusinyisha abakinnyi ibaguze ni nacyaraga bashinja Jean Fidel uravuga ngo nubwo cyo mu gihozo byose biri administratif ariko se ko bitatanze umusaruro mu kibuga kuko nka Rayon Sports ryo mu matsinda ibyo bibazo byari bihari ariko se bwo kwe tsinda gari yaranjaga bakare buryo babona itsinzi bano ba Paul Muvunyi ariko izo aranjoma Jean Fidel izo aranjoma yakora ku itsinzi bwe Rayon Sports imanda ya Rayon Sports imanda ya Jean Fidel niyo ya mbere yabayemo gapapo nyinshi Rayon Sports ifuza umukinnyi polisi yamutwaye fata aho mu gihe nda cy'amezi 28 ashize fata bigira imana pete murabyibuka byabaye fata Richard Mazombo akirongoze uribuke byabaye tuzaguha nyuma nukuvuga ngo umukinnyi akajya mu biro nasohokana amafaranga mu bakinnyi nibura Kristi abamo Sports yarambagije abakinnyi yewe n'abahani imbere mu gihugu iteka ryose umukinnyi yahuriyeho n'indi kipe soit polisi soit APRFC soit Kiyovu Sports Rayon Sports yatsinzwe urugamba rwo gusinyisha umukinnyi yabayeho nk'ikipe ntoya ntekereza ko n'imyanya yagiye igira yabaye ya gatatu yabaye ya kabiri n'imana yabikoze kuko niba udashobora guhangana n'umukinnyi na polisi nk'umutware udashobora kubikora kuri Kiyovu ndavuga Kiyovu ya Juvenal udashobora kubikora kuri APRFC bisobanuye ngo ubundi ntiyamerita kuza mu makipe atatu ya mbere na rimwe kuri manda ya Jean Fidel
imyanya myiza Rayon Sports yagize igikombe cy'amahoro yatwaye ni Imana yabikoze. Kuba ngo Rayon Sports yagize igikombe cy'amahoro ku bwa Jean Fidèle itsinana na APR bitatu ku busa kuri Super Cup. Nicyo kintu bareye. Bishimira ku myaka yanjye all in all ntabwo bimeze neza cyane. Kuberako mu kibuga kuberako mu kibuga ntibimeze neza. Ubundi mu kibuga niwe wa definisa niwe warabaye successful. Ariko mu kibuga insinzi yarabuze ibyo bikoba akuzi kugira ngo uve ku buyobozi imyaka 4 nta gikombe cya champion. Abari weekend ikomeye cyane igikombe cya champion. Nta wundi buyobozi byabaye. Nabayoboye imyaka mike byibura baragerageza. Bakakarubamo bakakajyana. Bamuvunye baraje twa bajya matsi. Imyaka 4 udatwe igikombe cya champion. Niyo kinesi yo yihaya. Nibyo bavuga byose. Bitwawe n'umuntu byose bitwawe ariko yashyize ikipe bagore kandi ubu birakomeye stability. Ikipe bagore nyine nuko ikipe bagore ni ikipe dawe. Urundi ruhande rega. Urumva byashobotse ikindi kandi urumva yarexigence kuza ryari itegeko rya club licensing yarexigence ya federation. Niyo Rayon Sports akubiyobowe n'undi. Nawe yari gushyireka ibyo akora hari ratsinda erifana nibikora. Atinje kuba ntacyo byabaye kwizera. Yeze kubesha. Wose ice gari bafite abagore. Wose bavuga ngo mujye Kigali ngo ufashe amakipe neza ko bafite abagore. Ekipe abagore ihenze nk'iyabagabo. Ihenze nk'iyabagabo. Nta bihuri. Biroshye ko waza ugafata abakinnyi ba ice Kigali bose ukabatwara muri Rayon Sports. Ntibagutwaye na miliyoni 50. Ikipe y'abagore kivuye muri Ethiopia yatsinzwe imikino yose. Hari ikibazo biteje baje rwose nta kibazo gihari. Hari ikibazo cyateje muri Ethiopia nari umukino batsinze kujya muri kalifikasiyo za champions league igatsinzwe imikino yose. Ntacyo uyabona byandikwa turacyafite ameza ari umwe ugira ikibazo turacyafite ameza abariyo bazagira umwanya n'amahitamo ameza abiri n'ukwezi kwa cyenda ukwezi kwa cumi n'amatora kugeza nyuma abayobozi bazakomeza babirebeho nyine n'abatora bazamenya uko batora gusa twarebaga angle zose nyine hari byiza n'ibitaragenze neza hanyuma ikindi nabonye cyaciye igikuba Ruvyanga ni ibiciro bya basketball ejo kwinjira mu kigo bya basket natanga message ntoya nihuta cyane nigeze no kubivuga nabivuga nananga uvuga ngo muri petit stade nshya ntoya ivuguruye n'ibihumbi 10 hasigaye hose n'ibihumbi 25 ariko ku bantu bajya muri petit stade ibihumbi 10 aho wishyura ibihumbi 10 na 25 ndakubwiza ukuri nta tandukaniro ririmo nta tandukaniro ririmo mbese na petit stade abantu bishyuza muri basket amakosa bakora n'igihe yaberaga hano muri RDK bakora amakosa niba ugiye muri stade ntoya ifite imyanya mikeya ntabwo bisobanuye ngo urakuba ibiciro gatatu cyangwa kabiri kubera ko ari hatoya ibyo biri totally unfair uwo ni umururumba mubi ni ukwiba abantu icyo ukora iyo stade ari ntoya ibiciro bigumisha ari bya bindi nurekura amatike akajya muri sisiteme abantu bayagure vuba vuba aguze mbere agiye kureba basikete utangaze sold out niko bigenda n'ahandi hose nuko ushaka guprofita kuko stade ntoya ugaprofita ukazamura abantu bakunda basikete ufite kwireba ibihumbi 10 ni byinshi niba bisanzwe bitanu muri RDK bigire bitanu ni bitanu rwose iyo ushaka amasikete ahita ashira muri sisiteme utangaze sold out abantu bagira umuco wo kugura amatike vuba vuba bayatanga bakoze barabibye cyane rwose mwiza.